Kuri uyu wa kane, Unity Club Intwararumuri yashyikirije amacumbi Impinganzima, incike za Jenoside yakorewe Abatutsi, azabafasha gusaza neza ndetse no gusubizwa icyubahiro bambuwe. Nyakubahwa Jeannette Kagame akaba avuga ko izi nshike zagaragaje ubutwari budasanzwe, ikaba n'impamvu nyamukuru yatumye babashakira amasaziro meza. Ubwo yashyikirizaga amacumbi yubakiwe inshike za Jenoside ziherereye mu karere ka Huye, Madamu Jeannette Kagame yashimangiye ubutwari bw'izi ntwaza bagaragaje nyuma yo gusigwa iheruheru na Jenoside yakorewe Abatutsi, bityo bikaba byarateye abagize Unity Club Intwararumuri ishyaka ryo kubakorera ibyo bagomba gukorerwa n'abana babo bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Intwari mwihanganira ububabare bwo ku mubiri no ku mutima. Kunyura rero mu byo mwanyuzemo bigaragara nk'ibirenze ubwenge bwa muntu, mukongera mukanaseka no gutaramana n'abasanze, byaduteye benshi bari bahangayikishijwe n'ubuzima bwanyu imbaraga n'ibitekerezo byo gutuma tubagezaho urugo nka ruriya. Gukomera kwanyu byaduhaye imbaraga zo kubahoza. Ibi kandi byaduteye ishyaka ryo gukora ahacu, ahanyu n'abahanyu. Mukabayire Valerie, umuyobozi wa Vega Agahozo, avuga ko aho aya macumbi y'Impinganzima yamaze gutuzwamo incike za Jenoside yakorewe Abatutsi, kuri ubu bameze neza, ndetse bakaba baragaruye icyizere cyo kubaho. By'umwihariko mu karere ka Huye, ari naho habarizwa incike nyinshi za Jenoside, bakaba bahawe n'inkoko zizajya zitera amagi 1000, akazabafasha kurwanya ikibazo cy'imirire mibi. Twanejejwe cyane nuko ababyeyi bamaze gutuzwa bameze neza cyane ugereranyije n'uko bari bameze bakiri iwabo. Bagaruye icyizere cyo kubaho kandi barishimye, nk'uko mwababonye kandi mwumvise n'ubuhamya bw'umaze kubaganiriza. Gusa Cesaria Mukakinani, umukecuru w'imyaka 100, akaba umwe mu batujwe mu nzu zigezweho z'amasaziro, yashimiye Madamu Jeannette Kagame na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika wateranyirije hamwe incike za Jenoside zigeze mu zabukuru, bakaba bafashanya ndetse bagahozanya. Yaduteranyirije mu rugo rumwe, aduha amajyambere, aduha amajyambere, ampa n'abana, ndabarera neza, anshyira mu rugo ndabarera neza, abana baza bansanga, ababyeyi bakaza bansanga, abana bakansanga. Ni jyewe mubyeyi mukuru, nitwa Cezara Mukakinani, nkaba mfite imyaka 100. Gahunda yo guhuriza hamwe incike za Jenoside mu macumbi iri mu ntara zose z'u Rwanda, ariko bigakorwa hakurikijwe amikoro ahari. Mu macumbi y'Impinganzima aherereye mu karere ka Huye, akaba afite ubushobozi bwo kwakira abantu 100, hakaba hatujwemo incike za Jenoside zigera kuri 90, barimo abasaza batandatu, akaba arangiye atwaye akayabo k'amafaranga asaga miliyoni 406 kugeza ubu. Mu karere ka Rusizi naho hakaba hari Impinganzima itujwemo intwaza 80, nyamara Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, MINALOC, yo ivuga ko izakomeza kubaha ibibatunga. Biziyaremye Tasiye, Clouds TV.